Yes, reka ntangire nkusuhuza wowe mukunzi wa AfriWatch Update nkwifuriza kugira ishya n'ihirwe mu byo ukora. Ushobora kudukurikira uri mu majyaruguru y'u Rwanda, mu majyepfo, iburasirazuba, n'iburengerazuba ndetse tutibagiwe no mu mujyi wa Kigali. Njyewe ugusuhuza cyangwa se ukugiye kukugezaho inkuru kuri Tour de France and Facilitator Miyoshi. Ariko nanone nkwibutse ko ushobora kudukurikira uzi ukora comment, subscribe, like, share ndetse byajya bigufasha kugerwaho n'inkuru zacu za buri munsi. Uyu munsi rero ngiye kukugezaho Tour de France ku mpera yayo. Tour de France ku itariki 26 nibwo yatangiye mbibutse z'ukwa gatandatu 2021. Ikaba yashojwe uno munsi ku itariki 18 z'ukwa karindwi 2021. Ikindi kandi Tour de France yari irimo iba ku nshuro yayo y'108 mu mateka yayo. Ahangaha etape yasorezwagaho cyangwa se agace ka nyuma basorezagaho na agace ka 21 kagize Tour de France y'uyu mwaka 2021. Kari ku ntera y'ibirometero 108.4 kavaga ishatu kerekeza Paris Champs-Élysées. Aha urebye ntabwo hari hagoye kuko hari ukuzenguruka umujyi wa Paris. Ahangaha rero niyo ko bisanzwe iyo Tour de France igiye gusozwa isorezwa mu mujyi wa Paris biramenyerewe bawuzenguruka. Gusa hari ibice bimwe baba bataragiye bageramo bitewe n'uko Ubufaransa ni igihugu kinini. Ahangaha rero nkwibutse ko Tour de France yose cyangwa se ibirometero bagenze byose byanganaga n'intera cyangwa se byanganaga n'ibirometero 3,414.4. Ahangaha rero bose urabona ko bagerageje kubikora, nubwo wenda bamwe bagiye bananirwa bakagira ibibazo by'indwara bakagwa bakagenda basezera irushanwa, ariko abarishoboye cyangwa se abihanganye bagacunga ibihe byabo neza baje gutwara cyangwa se baje kwitwara neza muri Tour de France y'uyu mwaka. Aka gacejo ka 21 kaje kurangira n'ubundi gakegukanywe n'uyu mugabo Utivan Ayeti n'umunyabelgique ukina ikipe ya Jumbo. Byamusabye kugira ngo agatware ko akoresha amasaha 2:39 n'amasegonda 37. Uyu mugabo mbibutse ko Utivan Ayeti yigeze kwambara mayo jone ku kuri etape ya gatatu ubwo yayambulaga Julian Alaphilippe, ariko nawe ntabwo yaje kwimarana igihe kinini. Yayambuwe na mugenzi we bakina mu ikipe, oya ntabwo ari mu ikipe ye, ntabwo ari mu ikipe ye. Yayambuwe n'umugabo bita Tadej Pogacar utarigeze yifuza kuyirekura na rimwe kugeza ubwo yegukanye Tour de France y'umwaka 2021. Ku mwanya wa kabiri w'agace ka 21 kasozaga Tour de France y'uyu mwaka 2021 hajeho Jasper Philipsen, nawe ni umubirigi ukina ikipe ya Phoenix. Urebye bakoresheje ibihe bimwe uretse ko yamusize amatsierise. Ku mwanya wa gatatu hazaho iki gihangange Mark Cavendish, ni umuntu w'umwongereza ukina ikipe ya This Unique Quick Step, nawe bamusize amatsierise urebye kuko ibihe birangana. Ku mwanya wa kane haza Luka Majestic, ni umunyaslovakia ukina ikipe ya Bike Exchange, nawe urebye ibihe birangana uretse amatsierise aha yajyaga kungana. Ku mwanya wa gatanu Andre Greipel, ni umudage ahangaha yakoresheje cyangwa se yasizwe amasegonda 2 kuri aka gace ka 21 kasozaga Tour de France y'uyu mwaka. No akina ikipe ya Israel Startup Team. Ku mwanya wa gatatu tuhasanze cyangwa se haje Dani Van Popper, ni umunyanederlandi ukina Inter Marche ya mu Faransa, yasizwe amasegonda 4. Ku mwanya wa karindwi haje Michael Mathieu, ni umunya-Australia ukinira ikipe ya Bike Exchange, yasizwe amasegonda 37, yasizwe amasegonda Prito, yasizwe amasegonda 5. Ku mwanya wa munani turasanga Alexei Arniburu, ni umunya-Espagne ukinira ikipe ya Astana, yasizwe amasegonda 6. Ku mwanya wa cyenda
turahasanga uyu mugabo cyangwa se haje no mugabo Cyril Barthe ni umufaransa ukinira ikipe ya BNB Hotel yasizwe na amasegonda 6 uretse ko buriya banganya amatsiyerise cyangwa se yamusize amatsiyerise ku mwanya wa 10 w'akagace ka 21 haje uyu mugabo Max Warschade ni umudage nawe ukinira ikipe ya Beka yo muri Afrika y'Epfo yasizwe amasegonda rero 30 aba bagabo rero bagerageje guhatana nubwo wenda bitabakundiye ko bose batsindira rimwe cyangwa batwara kagace nkuko bisanzwe nubundi abantu turahatana ariko ntabwo twese dushobora kwegukana gace cyangwa se gutsinda twese icyarimwe haba wa mbere ndetse hakagira n'abamukurikira aka gace rero hari icyo kasize ku rutonde rusange rwa Tour de France ubwo yasozwaga mbibutse ko usoje nubundi yambaye maye jone aba afatwa nk'umuntu nubundi watsinze cyangwa se wabarushije ibihe bitoya agafatwa rero nk'uwatsinze cyangwa se watwaye irushanwa ku mwanya wa mbere rero wa Tour de France cyangwa se wegukanye Tour de France y'u mwaka 2021 ni Tadej Pogacar n'umunyaslovakiya ukinira ikipe ya Team Emirates nkuko amazi iminsi mbibabwira uyu mugabo ntabwo yifuzaga kurekura yabigaragazaga aho atatumaga bakuramo intera yabasigaga yakoresheje ibihe bingana n'amasaha 82 n'iminota 56 n'amasegonda 36 mu bihe byose muri rusange ku mwanya wa kabiri haje uyu mugabo Jonas Vingegaard n'umunyadanimari ukinira ikipe ya Jumbo yamusize amasegonda cyangwa se yasizwe iminota yasizwe iminota 5 n'amasegonda 20 bigaragara ko uyu mugabo iyo baza kongeraho ibindi bice cyangwa se izindi etape yashoboraga kuzageraho mukuramo akazakuramo ibi bihe ndetse akaba yamusatira akamujyana umwanya wa mbere kuko muri etape zabanje muri 17 na 18 uyu mugabo bamusigaga iminota 5 n'amasegonda 45 bivuge kuko rero etape zazamukaga yagendaga gabanya ibihe bamusiga ku mwanya wa gatatu ku rutonde rusange rusoza Tour de France y'uyu mwaka 2021 haje uyu mugabo Richard Carapaz n'umunyayekwateri ukinira ikipe ya Ineos mu bihe byose yakoresheje yasizwe iminota 7 n'amasegonda 3 ku mwanya wa kane haje Ben Connor n'umunyaustralia ukinira ikipe ya Astroye yasizwe iminota 10 n'amasegonda 2 ku mwanya wa gatanu haje Wilco Kelderman nawe ni umugabo wagiye ugerageza cyangwa usugaragaza guhatana cyane n'umunyanederlandi ukinira ikipe ya Bora yasizwe iminota 10 n'amasegonda 13 ku mwanya wa gatandatu haje Enric Mas Nicolo n'umunyaespanye ukinira Movistar yo muri Espanye n'ubundi asigwe iminota 11 n'amasegonda 43 ku mwanya wa karindwi haje Axel Utsenko n'umugabo ukinira Astana ariko n'umunya Kazakhstani uyu mugabo nawe yaje atunguranye nahoze mbibabwira ko anawe ashobora kuzitwara neza ariko dukurikije ko ari umuntu utarusanzwe umenyereye Tour de France ntako atagize kuba yarabaye wa karindwi ku rutonde rusange agasiga iminota 12 n'amasegonda 23 ku mwanya wa 8 haza Guillaume Martin no mu Faransa kini ikipe ya Cofidis asigwe iminota cyangwa se yasuzwe iminota 15 n'amasegonda 33 uyu mugabo Guillaume Martin bagitangira ntabwo yaje guhirwa n'urugendo aho yaje gukora impanuka nyine ariko byaje gutuma nubundi ibihe bamusiga aho yasuzwe iminota nyine 15 n'amasegonda 33 uyu mugabo tubibutse ko yarasanzwe amenyerewe muri Tour de France gusa ntabwo byamuhiriye ko yabasha kwegukana agace muri Tour de France y'uyu mwaka 2021 ariko uyu mugabo ubusanzwe twaye tumwiteze ntabwo rero twamubonye ku mwanya wa 9 turasanga cyangwa se haje Pablo Bilbao n'umunya Espagne ukinira ikipe ya Victorias akasizwe iminota 13 n'amasegonda 4 uyu mugabo nawe yakomeje kugenda ahinduranya imyanya n'uyu Guillaume Martin ariko bije kurangira n'ubundi Guillaume Martin yitwaye neza kumurusha aha musize umwanya umwe akazamuka umwe undi akamanuka umwe ku mwanya wa 10 rero turahasanga cyangwa se haje Rigoberto Urán uyu mugabo nawe tubibutse ko bikigera muri etape ya 4-5 gutyo yarari ku myanya ya 4-3 ariko ntabwo tuhaje kumenya uburyo yaje kurundura akaba ageze hano ku mwanya wa 10
ariko nabwo bitewe nuko ataramenyereye cyangwa se tutari dusanzwe tumumenyereye muri Tour de France ntabwo twamuveba yitwaye neza. N'umunyakorombi ukina ikipe ya EF Education asigwa iminota 18 cyangwa se asigwa iminota 18 n'amasegonda 38. Uyu mugabo rero nawe ntako atagize. Gusa muri Tour de France nkuko nagiye mbibabwira ni kimwe n'andi marushanwa yo ku magare, habaho ibihembo bitewe n'imyenda umuntu yambaye cyangwa se imyenda bitewe imyenda isobanura ibihembo runaka. Umwenda w'umuhondo cyangwa se yellow jersey dushobora kuyita maillot jaune mu Gifaransa. Iyi ngiyi muri Tour de France y'umwaka 2021 yambawe n'uyu mugabo Tadej Pogacar igihe kinini. Nubwo bwose yagiye ayambura yayambuye uti vana yeti n'ubundi baturuka muri Slovakia mu gihugu kimwe. Aza no kuyambura kandi uti vana yeti nawe yari yayambuye Julian Alaphilippe mu France ukinira ikipe ya Des Unique Quick Step. Birumvikana ko yambawe n'abantu batatu muri ino Tour de France y'uyu mwaka 2021. Nta wundi rero wabashije kuyibambura uko ari batatu nibo bayihererekanyije. Ku mwanya wa kabiri tuhasanga Green Jersey cyangwa se maillot vert cyangwa se umwenda w'icyatsi ugaragaza umuntu n'ubundi ushobora kuba azamuka cyangwa se atambika. N'umuntu utambika cyane mbibutse ni Meyer Sprinter. Uyu rero nta wundi waje kugaragara awambaye ni Mark Cavendish. Mark Cavendish yagiye hatana cyane. Uyu Mark Cavendish yatwaye uduce dutatu muri Tour de France y'umwaka 2021 aho yagiye nyina he abihemberwa. Ku mwanya wa gatatu twasanze Polk Dog Jersey. Uyu nguyu ni umupira uburimo ubudomo bw'umukara n'umutuku ariko waje kwambarwa n'uyu mugabo w'uti Vana Yeti. Uyu rero uhabwa umuntu uzi kuzamuka cyangwa se Mary Grimperi. Uyu mugabo yarigaragaje mu kuzamuka nkuko nabibabwiye mbibutse ko nanone kandi iyi ntera n'ubundi yavaga ishato yerekeza Paris Shanzerize ku ntera birometero 108 n'ibice 4. Ahangaha rero yaje gusiga cyangwa se yaje kurangirana n'ibihembo. Aho ibihembo bigiye byatanzwe cyangwa se bitangwa ku buryo bukurikira. Tour de France y'umwaka 2021 yajemo ibihembo bikakaye. Aho yitabiriwe n'ibihangange. Kuko tubibutse ko ari Tour de France n'isiganwa ry'amagare rikomeye ku isi. Mbibutse kandi nanone ko yabaga ku inshuro yayo 108 mu mateka yayo. Rero uko yarangiye ibihembo byegukanywe igihembo cya mbere nk'uko tubizi kibihabwa umuntu wambaye yellow jersey cyangwa se maillot jaune umwenda w'umuhondo. Yabashije guhabwa cyangwa se yahembwe amayeri 400,000 ahangaha mu manyarwanda yo tuyavunje mu manyarwanda turasanga ari 1,502,000 111 by'amanyarwanda. Uwo rero nta wundi wayegukanye ni Wutiva ni Tadej Pogacar umunyaslovaki ukina ikipe ya UAE Emirates aho yakoresheje nyine bino bihe bingana bitya by'amasaha 82 n'iminota 53 n'amasegonda 36. Ku mwanya wa kabiri haje iyi Green Jersey cyangwa se maillot vert dushobora kwita nanone mu kinyarwanda umwenda w'icyatsi. Ahangaha rero yahembwa amayero 22,500. Tugerageje kuyashyira mu kinyarwanda turasanga cyangwa se mu manyarwanda turasanga ari 26,273 n'amafaranga 250,000. Ku mwanya wa gatatu Polka Don Jersey ni umwenda cyangwa se mayo apwe rouge ni umwenda nyine na nkuko nabibabwiye uburimo ubudomo bw'umweru n'umukara n'umutuku. Ahangaha rero nanone tubyita ngo King of Mountain Winner ni umuntu nyine cyangwa se uhabwa umuntu watsinze abandi mu kuzamuka irushanwa ryose. Ahangaha rero nawe yahembwe amadolari amayero 22,500. Tuyashyize mu manyarwanda turasanga ari 26,000,000 n'amafaranga 2,273 n'amafaranga 250,000. Uyu mugabo rero nyine
wowe yegukanye nta wundi ni Utivana Yeti. Uyu mugabo yerekanye ko azi kuzamuka cyane. Kandi nanone mbibutse ko Green Jersey yegukanywe n'uyu mugabo Mark Cavendish. Yero Jersey kegukanywa cyangwa se igatsindirwa na Tadej Pogacar umunyaslovakia. Ku mwanya wa kane tuhasanga White Jersey cyangwa se Mayo Bla umwenda w'umweru. Uyu nguyu uhabwa umuntu uzi witwaye neza cyangwa se Young Ride Winner. Umwana cyangwa se umuntu mutoya witwaye neza kurusha abandi mu bakiri bato. Aha rero we ahembwa cyangwa se ahembwa amayero 17,300,000. Mu manyarwanda ni miliyoni 221,201 n'amafaranga 210. Aha rero tubibutse ko Tour de France n'ubundi uko agace kagenda gakinwa nakandi uko kagenda gakurikira. Hari ibihembo bugiye ibihembo bigenda bitangwa bitewe n'uko umuntu yitwaye ku gace. Aha rero tubyita daily bonuses cyangwa se navuga ko ari nk'agahimbaza musiki batanga buri munsi. Aha ngaha rero uwambaye umwenda w'umuhondo n'ubundi ku munsi ahembwa amafaranga cyangwa se ahabwa igihembo cy'amayero 330. Tuyashyize mu manyarwanda turasanga ari 501,000 n'amafaranga 810. Hanyuma none utwaye agace cyangwa se ukomeje ku gace ku munsi akaba yegukanye ako gace ku muntu wambaye Green Jersey cyangwa se umwenda w'icyatsi ahembwa cyangwa se abona igihembo cy'amayero 258 mu manyarwanda bingana n'amafaranga 301,266. Ku mwanya rero wa gatatu cyangwa se ku mwanya umuntu wegukanye kuba yambaye umwenda w'umweru kuri etape cyangwa se kuri buri gace ahembwa nawe amayero 258. Aha ngaha nawe anganya neza mu manyarwanda angana nayo uyu wambara Green Jersey. Aho nawe afata amafaranga 301,000 n'amafaranga 266. Reka mbibutse ko stage winner cyangwa se utsinze agace ugeze ku murongo ari we wa mbere nyine tutitaye kuba yambaye maillot jaune cyangwa se tutitaye kuba yambaye maillot vert cyangwa se Don Broca Jersey ntabwo tubyitaho turebe ugeze ku murongo bwa mbere. Ahangaha rero niwe twita ko ari stage winner utsinze ako gace k'uwo munsi ahembwa amayero 905,000. Twabishyira mu manyarwanda bikaba 111,093,000 n'amafaranga 150,000. Si icyo gihembo gitangwa gusa cyangwa si ibyo byonyine, hari n'ikindi gihembo gitangwa ku munsi cyangwa se gitangwa kuri buri gace cyo twita combative rider. Ahangaha ni igihembo gihabwa uwahatanye kurusha abandi, yaba umuto yaba umukuru, tureba uwahatanye kurusha abandi. Ahangaha rero ahembwa cyangwa se ahabwa igihembo cy'amayero 10,017,000 n'amafaranga 100,000. Twabishyira mu manyarwanda tugasanga ari 1,190,967,000 n'amafaranga 670,000. Ahangaha rero Tour de France yarashojwe kandi ntekereza ko yagenze neza. Abo twabanye ndabashimira gusa turi kumwe. Ariko nanone ndakwibutsa ko ushobora gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo tujye tugerwaho n'inkuru zacu za buri munsi. Ariko ubwo ibyo ukabifashwamo no gukora notification cyangwa se gukora kukazogera kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu uko binyuzeho bya buri munsi. Ngeherwa kugeza gahaye inkuru kuri Tour de France mu gusoza cyangwa se mu kwisoza kwayo. Ndi facilitator Miyoshi. Ariko nanone nkwibutsa ko ushobora kunyarukira kuri YouTube ukandikamo ijambo Afri Wacu update ukajya handitse search ako kanyu uhita uribona ukaba wareba inkuru zacu dushyiraho. Ndetse ntiwibagirwe nyine gukora iyo sub kuko ibikenewe kugira ngo tujye tukugezaho inkuru zacu. Naho utaha.